Baha ikaze kuri Mitive Inspires. Uyu munsi tugeze ku munsi wacu wa 12 mu minsi 28 mu rugendo rwo kwiga umuco wo gushimira ibyiza bigenda bitubaho cyangwa se byatubayeho no mu gihe cyatambutse. Niba ari ubwa mbere ugeze hano rero, subira inyuma gato mu video yabanje uraza kubona neza iby'iyi minsi, iby'iyi gahunda yo gushimira, ubundi uze dukomezanye urugendo. Kuri uyu munsi rero turarebera hamwe abantu b'ibitangaza mu buzima bwacu, umuntu wakugiriye akamaro mu buzima bwawe, umuntu wagize ikintu ahindura mu buzima bwawe. Ni ukuri akenshi usanga buri wese aho ageze, buri wese ku iterambere agezeho, hari igihe aba afite umuntu byibuze wamugirira umumaro. Ashobora kuba ari umwarimu wakwigishije, ashobora kuba ari umubyeyi wawe, ashobora kuba ari inshuti, hari inama yaguhaye, cyangwa se hari ikintu yatumye ugeraho, yaratumye witinyuka kugira ngo ukore. Abo bantu burya kenshi ntabwo tujya twihutira guhita tubashimira, wenda ngo umuntu amubwira ati warakoze ku nama burya wangiriye, zatumye hari ikintu gihinduka mu bintu byanjye, mu buzima bwanjye, warakoze ku kintu wanyigishije, wenda n'umuntu wakwigishije gusenga, wagukuye mu bibi wakoraga, warakoze aho wankuye pe, byampinduriye ubuzima, aho ngeze ahangaha ubuzima bwiza mfite ndabukesha inama wampaye. Bene abo bantu rero turabafite, ugasanga kenshi ahubwo twebwe twitindira ku bantu batugiriye nabi, ku bantu baduhemukiye, ugasanga nibo dushyize imbere, ugasanga turanabereka Imana ati Imana uriya muntu mundebere, ati ibintu yankoreye ati simbizi. Ugasanga urimo uramwifuriza inabi, cyangwa se n'umutima wawe uwujujemo iyo nabi gusa, ugasanga uri kwiyica kurushaho kugira ngo ukomeze ukore utere imbere. Ariko nyamara hari abantu twakagombye kuba twibuka, tukabaha n'umwanya mu buzima bwacu batugiriye neza. Twakabaye duhora twibuka inama batugiriye, twagahora twibuka icyizere batugiriye, bakatubwira ko dushoboye, ko natwe hari aho dushobora kugera. Abo bantu ni ab'ingenzi rero. Niba ubafite ukaba utaributse kubashimiriraho, ashobora kuba akiriho cyangwa se yaritabye Imana, ariko nubwo yitabye Imana, inama yakugiriye ibintu byiza yakugejejeho, na n'ubu biracyari umugisha kuri wowe. Nabo rero bazirikane, ubusubize amaso inyuma, ubu noneho ushimira Imana, ubashimirire rwose, uvuga ati mwarakoze ku nama mwangiriye, mwarakoze ku kintu wanyigishije cyangiriye umumaro. Mbese bitewe n'ibintu yakugiriye, wowe ushimire umutima wawe, cyangwa se ubyandike ku gapapuro impamvu ushimira uwo muntu waguhinduriye ubuzima. Rero noneho uyu munsi nk'uko bisanzwe, reka dufate abo bantu, ufata byibuze abantu 3 uzi baguhinduriye ubuzima, uzi aho ugeze rwose, uvuga ati kuba ngeze aha ndabikesha kanaka, cyangwa se kuba kiriya cyarakunze mu buzima bwanjye ndabikesha kanaka. Umuntu mbese w'ingenzi ufite icyo yakugejejeho, watumye uhindura ubuzima, mbese muri makeya ukava aho wari uri ukagera ku rundi rwego. Uwo muntu rero ubazirikane 3, wabandika ku gapapuro, wabazirikana mu mutima wawe, none uvuga ati ndabashimira ku bw'ibi ngibi mwangezeho. Ubwo nyine urabivuga muri mu mutima wawe cyangwa ku rupapuro. Uko kubivuga nuko kwatura iyo neza, nuko kwatura iryo shimwe kw'abo bantu, nawe biragukuruhura umutima, wumve ko uri umuntu nyine wenda uzirikana, ushima, nubwo tutabonye umwanya cyangwa utabonye umwanya wo kubibabwiriraho, ariko biruhura umutima kandi bigakomeza nawe bikakugirira akamaro, bikaguteza imbere, bikagufungurira amayira, bikagufungurira imigisha myinshi cyane. Nk'uko bisanzwe rero nta byinshi, reka dukure mu mitwe yacu, mu mitima yacu abatugiriye nabi, twimikemo babandi batugiriye neza, tutibutse gushimira, ndetse tutajya twibuka no kubiha agaciro ko hari ikintu umuntu, hari inama umuntu yakugiriye akamaro. Tubitekerezeho rero, tuvuge kugira ngo njye hano burya byari kanaka, niya nama yangiriye. Mwandike ku gapapuro cyangwa umuzirikane mu mutima wawe, ubishimire. Ni ukuri ni byiza, ni iby'ingirakamaro. Nk'uko bisanzwe rero urakomeza wongere usubire kuri bya bintu byawe 10. Uwo ni umukoro wa buri munsi tugira, ushima Imana cyangwa wishimira wagezeho, ubisubiremo uvuga ati ndashimira ku bw'ibintu nagezeho. Ibyo bidufasha iki? Bidufasha kuzuza umutima wacu amashimwe, tugakuramo ibintu bibi bishobora kutuzitiza, kutudindiza mu iterambere cyangwa se mu rugendo rwacu turimo, ahubwo bigahora bitwibutsa ibyiza kugira ngo bitwibutse ibibi, cyane ko ibi nta n'icyo twabihinduraho, ariko ibyiza ni ukuri twakomeza tukabishingiraho, bigakomeza bikaduteza imbere.
ikindi ntibagirwe kuryama nyine udasenze, uzirikane ku byiza nanone byakubayeho uwo munsi, ibyiza ubyereke Imana, ushimire Imana ati wakoze kubw'ibyiza byambayeho uyu munsi. Rero reka ndekere aha video y'uyu munsi, ubwo naheje ku munsi wa 13. Mukomeze munkurikirane, mukomeze musangize inshuti zanyu video yanjye. Ndabakunda rero, Imana ikomeze ibarinde.